ku izina ry'imana data na mwana na romu Mutagatifu amina gira amahoro ya kirisiti umuvandimwe uyu munsi ni umunsi wa munani w'isengesho ry'iminsi icyenda twatangiye iri sengesho ry'iminsi icyenda rigamije gukumira shitani mu migambi yayo yo kugusha abana b'imana nkuko rero turi kugenda dusenga twirukana shitani mu byiciro binyuranye by'abantu mu buryo bunyuranye igenda ikoresha turagenda dukumira uyu munsi rero tugiye gukumira shitani mu ntambara zinyuranye itera ku isi muri izo ntambara hakabamo ubukene bukabije amahoro make n'ibindi byose bibuza abantu umutekano ibyo rero iyo abantu bari muri ibyo bihe bimeze gutyo burya shitani birayorohera kubashyira mu bishuko biranayorohera rwose kuba kubereka ibidakwiriye bakabikora reka dufate urugero rw'ubukene burya umuntu mu bukene ashukwa vuba icyo wamushukisha cyose ari mu bukene biroroha sekibi rero ari gukoresha inzira y'ubukene kugira ngo agushe benshi mu rubyiruko mu bana ndetse no mu babyeyi abagusha mu ngeso mbi turacyari kwamagana shitani y’ubutinganyi mu buryo bwose ikoresha kugira ngo ubwo butinganye bwamamare uyu munsi tugiye kuyirukana rero mu buryo bw'ubukene n'amahoro make itera ku isi mu ntambara zinyuranye iri gutera ku isi kugira ngo irebe ko yakwigarura benshi ibicishije aho ngaho Muvandimwe imwe mwiza ibimvuga handi nzira kuri kubyumva nawe kandi ufite ingero z'aho uri abantu bakora ibintu bizira kubera ubukene mu bukene buryo abantu bariba mu bukene abantu barica mu bukene abantu bahorana umutima mubi mu bukene gukoresha umuntu nk'igikoresho biroroha ubutinganyi rero buri kugenda bufata indi ntera kubera ubukene buriho cyane cyane ko ababurimo bagamije nyine kubuteza imbere bafite intwaro zikomeye z'ubukene ubwo bukene rero iyo bo babona abantu bari mu bukene bo baza bafite amafaranga menshi noneho bakakubwira ko ni wemera kujya muri gahunda zabo ubwo mbese icyitwa ubukene uzagisezerera ni wemera kugenda uko bashaka uzaba umerewe neza kubera ko bazagukiza inzara bazagukiza umuniho n'umunaniro ubwo rero twebwe aba kirisitu ikintu tugomba gukora ni ukumenya ko Yezu yatubwiye ko azaduha akari ijana hano munsi ndetse no mu ijoro ariko n'ibigeragezo bitabuze iryo jambo ryitwa ibigeragezo rero ni ryo nshaka kugira ngo abakirisite utwakire tumenye ko yaducunguye akoresheje ububabare bwo ku musaraba byarashobokaga ko ahagarara ku musozi akavuga ati ndabacunguye mwese kuko nta umushobora byose ariko si aho yashatse gucisha ubucunguzi bwe kugira ngo tubwire ngo naho twananirwa naho twagira ibigeregezo ntituzamuveho yaranatubwiye ataha ku isi muzahahurira n'ingorane ariko nimuzacike intege muvande imwe mwiza rero ibi bigeragezo by'amoko yose tunyuramo tujye tubyakira n'ibyishimo byinshi akaga duhura na ko tujye tukakira tuzirikana yuko hari imana itubereye maso kandi izaturengera vandimwe mwiza numara kwakira umusaraba wawe ukawakira n’ibyishimo urugamba rukomeye uraba urutsinze intambara shitanigushoraho uraba uzinesheje igice kinini cyazo uraba umaze gukinisha kuko urabo wamaze kumenya yuko umubabaro atari akaga kandi ukibuka n'ijambo ry'imana rivuga yuko dukwiriye kwirinda kugenda mu nzira y'igihogere ahubwo twebwe tuzihatira kugenda mu nzira ifunganye ukibuka kandi ijambo ry'imana aho ritubwira ko hahirwa abababaye kuko bazahozwa ayo makuru ntuyegeranya ukibuka n'amagambo Yezu yivugiye ubwe ati isi ntizabakunda kuko mutari abayo ati mwebwe nabohereje nk'umunyu w'isi n'urumuri rw'isi niba turi urumuri rero yezi aratubwira ati ntabwo isi izabakunda kuko urumuri umwijima ntukunde urumuri kuko urumuri ruba ruje gushyira ahagaragara ibikorerwa mu mwijima nyamara ariko urumuri rwaratsinze ibyo byose rero ubyegeranya muvandimwe, ukamenya ko ubwo burwayi bwawe atari iki atari igihano ahubwo ari imana iba yabyemeye ukamenya ko kuba urwara atari uku usenga nabi ahubwo imana iba yabyemeye kugira ngo ikize abandi benshi ndetse nawe itagusize ni ukuri uzabuhirwa n'ibi bigeragezo shitani bwushaho abayo ntabwo bizakugiraho ingaruka kuzakira byose muri kirisitu ariko niba uhora uvuga uti ngewe ndababaye ugatinye ishiya umubiri waba warukumva ugomba kujya ahashoboka hose kugira ngo ugire icyo ugeraho rwose icyo gihe uzabure umukirisitu w'ingwizamurongo ngabo kandi ukanda b’ingwiza murongo muri iki gihe barabwirwa ngo ntushyushye ntunakonje kubera rero kudashyushya ukaba udakonje ukaba uri akazu yazi unteye ikire zirezingiye kukuruka uwo ntinyagasa ni mpano ubivuga. kubera rero ko tudashaka kurukwa nijoro nimureke twemere dushyuhe ntabwo naje kuguhamagarira gukonja kuko si indi ntumwa y'ubukonje aho uguje kuguhamagara gushyuha kugira ngo ushyuhire gukorera imana wiyamamaze maze ubwami bwayo bwamamare wigarurire benshi uyigarurire benshi umuvandimwe mwiza rero dukomeze tuzirikane kuri aya magambo ijambo ry'umunsi turarisanga mu ibaruwa ya yakobo umutwe wa kane turahera ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa cumi abanzi b’isi n’abanzi b’Imana amakimbirane akomoka he cyangwa se ntambara muri mwe zituruka he aho ibyo byose ntibyaba bituruka ku byifuzo byanyu birwanira mu myanya y'umubiri wanyu murararikira ariko ntimugire icyo mutunga muri abicanyi n'abanyeshya nyamara ntacyo muronka murarwana kandi mukavurungana, ariko nimugire icyo mugeraho kuko mutazi gusaba murasaba ariko nimuronke kuko kwanyu nta kindi kugamije uretse gutagaguza ibyifuzo byanyu mwabasambanyi mwe nimuze ko kuba inshuti y'isi ari ukuba umwanzi w'imana ushaka kuba inshuti y'isi aba abaye umwanzi w'imana muratekereza se ko ibyanditswe byandikiwe ubusa aho bigira biti imana ikunda cyane umwuka wayo yadushyizemo nyamara imana iduha ingabire yisumbuyeho kuko ibyanditswe bigira biti imana yima abisari ariko abiyoroshya ikabagirira ubuntu ntibuyoboke rero imana nk'iyi imese kibi maze azabahungire kure nimwegera imana nayo izabegera banyabyaha nimusukure ibiganza byanyu namwe bano byombi musukure imitima yanyu ni mubabazwa n'amagorwa yanyu mujye mu cyunamo kandi murire igitwenge cyanyu kibamarira n'ibyishimo byanyu bihinde ku mubabaro nimwicishe bugufi imbere ya nyagasani maze azabashyire hejuru ijambo ry'imana dushimiye imana vandimwe mwiza iri jambo riragushishikariza kwihangana kwiyoboka imana imwe no kuzirikana yuko uri uwo agaciro gakomeye ku bw'ibyo rero iri jambo ntirituza mu mutima wawe uyu munsi uraza gusanga ko nta kintu na kimwe kikubaho imana itabyemeye kandi ibyemera ku mpamvu zayo z'ikuzo ryayo kabone naho wowe waba ubona ko hari akaga kuri wowe icy'ingenzi ni uko uba uri muri kirisitu nawe akaba muri wowe ahasigaye ibindi byose ukabyakira n'ibyishimo byinshi akaba ari nako bibiri tubwira ngo amagorwa y'amoko yose tunyuramo tujye tuyakira n'ibyishimo byinshi nicyo nanjye gushishikariza muvandimwe, kuko iyo uhuye n'amagorwa ujya umenya yuko burya uri uwa kirisito ko eshanu ntishobora kukugerageza kubera ko ubura inshuti yayo reka tubivuge gutyo ijambo ry'imana rero rikomeza kudukangurira kuba abakirisito iyi bibiliya nkoresha ari nayo kiriziya yaduhaye nyine ntibibiririya irimo ijambo ritubwire iteka kwakira imibabaro ntabwo ritubwire ntabwo ijambo ry’Imana ritubwira ko nta mibabaro tuzahura nayo uya riratubwira riti mugomba kwihangana igihe gito kuko nitumara kwemezwa nitumara kugeragezwa tuzemezwa kandi nitumara kwemezwa tuzemerezwa hehe imbere y'intebe ya ntama aho bazaba bavuga bati aba ngaba ni abavuye mu magorwakazi ayo magorwakazi ntidushobora kuyavamo niba tutakiri gushaka kwimana muvande imwe mwiza rero ngicyo icyo uhamagarirwa uyu munsi reka rero twirukane eshi itani dutere ubukene n'intambara zinyuranye ku isi kugira ngo ibone uko itwambika imyambaro yayo mu izina rya Yezu kirisitu turamagana shitani dutere intambara ku isi gatera ubukene imidugararo n'amahoro make kugira ngo ibyo ngibyo ibicemo ibone uko igusha abana b'imana shitani turakwirukanye mu izina rya yezu kirisitu aho ugenda utera intambara hirya no hino ku isi aho utera abantu kuroga abandi aho utera abantu kwanga abandi aho utera abantu guhora mu ntambara gucura ibisasu bya kirimbuzi no kugira ngo bajye bahora babikoresha aho utera izo nganda guhora zikora ibintu bibi bigamije kwica abantu kandi ukabashoboza no kubishyira mu bikorwa kugira ngo bice mwene muntu mu izina rya yezu kirisitu rero turashinganisha abantu bose uri kugenda bicara ku rugamba shitani uri umugomo uri umugomu uri umugomo uri mubi abantu bose bari kwicwa n'ubugome bw'abadayimoni turabasengeye baba ari abasirikare baba brbasivire bose turasenze mu izina rya yezu kugira ngo babohoke haleluya basi naho imibiri yagenda rikorohoza iza roko ke mu izina rya yezu kirisitu ndasenze kugira ngo hararuya imibiri yabo ba ntibishinganye seke bidahe imboni nugira icyo bakoraho nubwira umwanzi wabo ukaba urimo ubi cyane ndakwirukanye rero ndakwirukanye mu migambi mibi ishuri gucura hirya no hino ku isi kugira ngo numara gushyira abantu mu bukene uzabone uko ubisasira mu izina rya yezu turakwirukanye shitanu nubwo bukungu ubeshya ngo urafite kandi ntabwo ufite ari ibintu bya feke ibintu by'ibipirate gusa yezu mwiza ndasenze kugira ngo shitani ituve imbere haruruya twegamye ku rutara ari rwo kirisitu ntacyo tuzaruburiraho shitani turakwirukanye mu izina rya yezu kirisitu genda tsingwa tsingwa mu ntambara zinyuranye tsingwa mu ntambara zo ku isi uri kugenda ute za hirya no hino ku isi ibihugu bikomeye bishyamiranye ibindi bihugu bigashuka ibindi ngo nabyo nibishyamirane intambara zigahoraho kubera ubugome bwawe shitani aboroshye n'abakomeye bose ukababwira uti nimurwane bagahora mu ntambara mu nyungu zabo zinyuranye ariko abandi abandi bantu bakahatikirira ibyo rero turabyanze mu izina rya yezu kristu turamagana intambara shitani uri gutera ku isi turama nubugome bwawe turamagana ibyo byose uri gukoresha kugira ngo ubona abo wisasira kugira ngo ubona baabona ko ubukene ari ikibazo batangire bakwirukire shitani ubabeshyeshya ibyawe biroze uvuga ngo hari ibyo ugiye kubaha ubambika ukababeshya ngo urabambitse ukabambika ubusa abana bacu bakaba batakibasha kwambara imyambaro basigaye bambara ibintu bicikaguritse byambaye ubusa kubera shitani uri kugenda ubatera ubukene unabereka ko ubukene ari ikintu cyiza iriya imyambaro ubandika ubereka yuko abakene ari abantu bakwiriye gutekerezwaho mu izina rya yesu christ turakwirukanye shitani aho wambika abana bacu imyambaro icikaguritse aho wambika abana bacu imyambaro imeze nabi ngo ni sitirezi bigezweho ibyo ngibyo turabyirukanye mu izina rya yesu twirukanye shitani itera abana bacu kwambara amadeshire twirukanye shitani itera abana bacu kumva ko bagomba kugendana n'ibigezweho kabone naho byaba bidakijijwe udafite agakiza mu izina rya yezu kirisitu ndirukane dayimoni uzane ibyo ngibyo mu mitima y'abantu cyane cyane mu rubyiruko no mu bana ndirukane iyo shitanu iri gutera ibyo ngibyo mu izina rya yezu kirisitu hararuya utera abantu ubukene warangiza ukabereka ko ubukene nta kibazo warangiza ukereka abana bacu ko bakwiriye kuba mu bukene ariko ubukene budasingiza imana bambara imyambaro icikaguritse bakayica bakagura imyambaro mizima bakayica ntibicagagura ngo ubwo bari kwifatanya n'abakene mu izina rya yezu yezukirisitu rero ubwo bugambanye ubwo bugomba gukoresha shitani uri mubi uri mubi uri mubi uri kugusha benshi uri kugusha benshi cyane cyane ab'urubyiruko none rero shitani turakwirukanye mu izina rya yezukirisitu turagucecekesheje nta mbaraga ufite ubwo butinganyi bwawe turabuhagaritse ubutinganyi uri gucisha mu bukene turabuhagaritse mu izina rya yezu yezukirisitu ubu butinganya uri gucisha mu bukene ubu butinganya uri gucisha mu ntambara ubu butinganya uri gucisha mu mahoro make ugatangira kwerekana ko mu butinganya azaturukamo igisubizo cy'amahoro make mu izina rya yezu yezukirisitu ukerekana ko mu butinganya azaturukamo igisubizo cy'inzara mu izina rya yezu yezukirisitu turakwirukanye shitani ibyo ngibyo by'ubuhende abantu uri kwitwaza mu izina rya yezu yezukirisitu turabishwanyaguje turabiciye turabishyanyaguje Abis Jugunye, mi cenar ya Jesus Cristo. twa dutangaje umugisha ku bana bacu hararuya twamaganye ubugizi bwa nabi buturuka mu badayimoni bazana ubukene n'intambara ku isi mu izina rya yezukirisitu turirukane ubugome bwawe dayimoni uri umugome urimo binaga udukunda ntabwo udutekereza wikiza ntabwo ushaka kudupangira ibyiza uraza ukabeshya abantu ngo urabakunda ngo urashaka kubapangira ntacyo uzabapangira nta rukundo ugira nawe ubwawe ntabwo wagize eshitani ujya kwitandukanya n'imana nuko ufite ishyari rya muntu uyu munsi rero kubera uburiganya uraza ukabeshya umuntu ngo uramukunda ariko nta rukundo wigeze ntarwo wigeze mu izina rya yezu mu izina rya yezu nta rukundo ufite nta rukundo ufite ntanurwe uzagira ntanurwe uteze kuzagira urabeshya abana bacu rero ngo urabakunda uba ukabereka yuko muri biri abazatukiramo imana aribo bazahurira n'amahoro ariko turakwirukanye shitani nta mahoro ari mu byaha wowe nta mahoro rubwira uko abana bacu bantu basenga n'abandi mwataye ndagira ngo mbatangarize yuko hararuya mubyaha nta mahoro arimo ku isi yose nta mahoro ahari igihe cyose mutubaha imana ntabwo muzagira amahoro amahoro yuzuye ari muri yezu honyine niwe mugomba kurangamira urubyiruko murasaba kujya mu mahanga ntabwo mwicaye iwanyu ngo murambye nyamara ayo mahanga muri kwirukira nta aba yarimo bararira abarimo baravuza induru ariko umwicaye ntabwo mucaka kwicara amasengesho mukora mwibabaza cyane muba musaba viza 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 nyamara nyagasani imana ajyanga kuguha viza kubera ko abona atari we umukiro wawe uri rero tegereze ugushaka kw'imana muvandimwe imwe mugenzi usenga tegereza icyo imana yagennye ku buzima bwawe kandi wemere ko ari cyiza kuko igukunda turirukane roshitanire gutera abana bacu irari ryo kujya mu mahanga irari ryo kuba mu ntambara zinyuranye irari ryo guhora bambaye ubusa mu izina rya yezukristo turahamagana iyo myuka mibi y'ubukene n'ubutinganye n'ubutindi mu izina rya yezu yezukristo turayihagaritse turayicecekesheje kugira ngo ikuze ry'imana ryo rizamuka abana yezu yacunguje amaraso yo ku musaraba bacunguriye imana bose bose babe abakirisituwa luluya singizwa yezu kuko waducunguye mu rukundo rwawe singizwa data ko kubw'imuwe zawe watwigaruriye singizwa rero mutagatifu ko uza ukatubwiriza imana, butato butagatifu muraka singizwa izi uwacu tubabarira ibyaha byacu turinde umuriro w'iteka igarureho za abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye zawe maze wababarireho ziri muri porogatori niza abanyabyaha bisi yose amena isengesho ryo kwicuza ibyaha nyagasane byahanakugire byose ndabyanze ko binteranya nawe bikadutandukanya ariwo kandi ukandengere iteka kandi ndabyangira ko byishishereza ukuriye uko umwana wawe ukunda ndabubinyuze si nshaka bisubira ndashaka kuba uwawe amena Yezu wanjye. ngirira imuwe n'imbabazi ugire agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu yezu wanjye ngirira impuhwe n'imbabazi ugire agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu yezu wanjye, ngirira imuwe n'imbabazi ugire agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu Amina. turashaka kubahora amashitani yagize imbata isengesho ryo kwiruka na shitaniri ryashyizweho na papa lewa wa cumi na batatu ryo kwiyambaza mikayire mutagatifu marayika mukuru iri sengesho ririmo ikimenyetso cy'umusaraba kandi shitani itinya ikimenyetso cy'umusaraba buryo mugomba kubimenya abavandimwe nayo mpamvu hari abantu benshi itera kumva ko ikimenyetso cy'umusaraba atari ngombwa kugikora buryo iragitinya cyane iyo tugikora rero tuba tuyibuza amahwemo se kibi itinya isengesho ariko hari amasengesho yihariye itinya umusaraba kuko umusaraba wayitsinze muri iri sengesho rero tuba dufite buryo umusaraba kuko umusaraba ariwo tuvuga iyo tuvuga ngo dore umusaraba wa kristo uhunga shitani mu by'ukuri tuba tuwufashe mu biganza reka rero dusenge ababishobora mujye mukoresha umusaraba muwufite mu biganza waba uwo ku ishapure cyangwa se utawufite kandi nabwo nta kibazo amagambo bwayo yirukanashe itane tugiriro gusenga twiyambaza mikayire mutagatifu marayika mukuru ku izina ry'imana data na mwana na naro mutagatifu amena mugabo wuje ikuzo w'ingabo zo mu ijoro marayika mikayire mutagatifu tutabare mu ntambaro turwana n'abatware n'abanyabubasha n'abagenga b'isi y'umwijima na roho z'ububi zo mu kirere ngwino uvu n'abantu imana yaremye ibishushanyije ikanabaca ku ngoheye eshitani ibacunguje igitambo gihanitse kirizaya ntagatifira gusingiza kuko uyiragira ukanayirinda wowe nyagasani yashinze roho zabarukowe ngo uzazisohoze mu ijoro dusabire rero ruremasoko y'amahoro aduhonyoreze shitani ibirenge byacu kugira ngo ye gukomeza kugwatira abantu ubunyago no guteza kirizi y'amakuba dushyikirize usumba byose amasengesho yacu kugira ngo bidatinze aduhundagazeho imuwe ze shumika umunyururu iyo nzoka ya kera ariyo sekibishitanire yiboheye ijugunyikuzimu kugira ngo utazongera kuyobya amahanga mu izina rya Yezu yezukirisitu nyagasanimana yacu dufashijwe n'umuvugizi wacu mariya isugize iri nenge umubyeyi w'imana na mikayire mutagatifu umutware w'ingabo z’abamarayika, n'intumwa ntagatifu Petero na paul n'abatagatifu bose twiyemeje tudashidikanya kwirukana ibitero n'ubushukanyi bwose bwa shitani rero kuvuga zaburi ya mirongo itandatu na karindwi iyi zaburi bayivuga bahagaze ngo rero ntubishobora uhagarare uhaguruke uhagarare hanyuma utabishoboye ntugire ikibazo ndahari ku bwawe muvandimwe imana ntitubabarire maze duhumugisha itwereke uruhanga rwayo rubengerana kugira ngo ku isi bazamenye ko ari wowe ugenga n'amahanga amenye ko ari wowe ukiza guceceka akanya gato mana yacu imiryango yose ni gusingize, imiryango yose ni ugusingiriza icyarimwe amoko yose niyishima ririmbe kuko utegekana ubutabera ibihugu byose ukagenga amahanga yose y'isi guceceka akanya gato. imana yacu imiryango yose ni gusingize imiryango yose ni gusingiriza icyarimwe ubutaka bwacu bweza imbuto nyagasa imana yacu aduhunda atyo imigisha imana umugisha, kandi niyubahwe n'isi yose aho iva ikagera Amina. imana ntitubabarire kandi duhumugishe hitwere ku ruhanga rwayo rubengerana kugira ngo muzi bazamenye inzira ze mu bihugu byose bamenye kwa kiza amahanga ntasingizi imana amahanga yo imana nihaguruke maze abanzi bayo bakwira imishwaro kuko umwotsi urembera nabo barembere nkuko igishashara gishonga ku muriro bityo abagome barimbuka imbere y'imana dore umusaraba wa nyagasani ni muhungu w'ibitero by'abanzi yigaruriye amahanga we yo mu muryango wa yudamuwe mwene dawud nyagasani tugirire impuhwe nkuko tukwiringiye tubirukanya muri twe icyo muri cyo cyose mwaba ruhombi mwaba imitwe y'amashitani aho ivi ikagera mwaba ibitero biturutse mu kuzimu mwaba ingabo udutsiko amashyaka yose y'ububi izina no ku bubasha bw'umwami wacu Yezu kirisitu ku izina ry'imana data na mwana na ro mutagatifu amina Muhashwe muri Kiliziya y'imana no muri roho nyagasani yaremye zishushanyije akanazicunguza amaraso matagatifu ya ntama w'imana ku izina ry'imana Data na mwana na we mutagatifu amina wowe nzoka yuje uburyarya ntuzongere gutinyuka koshya ikiremwamuntu gutoteza Kiliziya no kubuza amahoro abarokowe, ubatangatanga ubabuze epfo na ruguru ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amina usumba byose aragutegeka ku izina ry'imana data na mwana na Roho mutagatifu amina ubwo bw'irasi bwawe bugutera kugumya kwireshesha nawe ushaka ko abantu bose barokoka maze bakamenya ukuri imana data iragutegeka ku izina ry'imana data na mwana na Roho mutagatifu amina imana mwana iragutegeka ku izina ry'imana data na mwana na romu Mutagatifu amina imana romu mutagatifu iragutegeka ku izina ry'imana data na mwana na romu Mutagatifu amina kirisitu jambo w'imana uhoraho wigize umuntu aragutegeka ku izina ry'imana data na mwana na romu Mutagatifu amina we wicishije bugufi kugeza ku rupfu ku rupfu ndetse rw'umusaraba kugira ngo arokore ubwoko bwacu bwari kuzacibwa kubera ishyari ryawe we wubatse kiriziya ye rutare rutajegajega akanahamya ko ububasha bwo mu kuzimu ntacyo buzayishoboraho kuko azaba ari kumwe nayo iteka ryose kugeza igihe isi izashirira ikimenyetso cy'umusaraba gitagata kiragutegeka ku izina ry'imana data na mwana na naro mutagatifu amina nk'uko ububasha bw'amayobera y’ukwemera kwa gikirisitu bugutegeka ku izina ry'imana data na mwana na naro mutagatifu amina umubyeyi w'imana wuzuye ikuzo isugi mariya aragutegeka ku izina ry'imana data na mwana na naro mutagatifu amina we wakumenesheje umutwe ukwicisha bugufi kwe agisamanwa ubuziranenge ukwemerera kwinumwa ntagatifu Petero na paul n'izindi numwa kuragutegeka izina ryimana data na mwana na Roho mutagatifu amina amaraso y'abaho w'imana n'ubuvugizi bw'abatagatifu bose biragutegeka izina ryimana data na mwana na Roho mutagatifu amina none rero nzoka karuvumwa, ntamwe ngabo zose za shitani, turabihanangirije mu izina ryimana nzima ku izina ry'imana data na mwana na romu mutagatifu amina imana nyakuri ku izina ry'imana data na mwana na romu mutagatifu amina imana ntagatifu ku izina ry'imana data na mwana na romu mutagatifu amina imana yakunze isi kugeza ubwo itanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo uzamwemera wese ye kuzacibwa ahubwo azagire ubuzima bwiteka mureke gushuka abantu gushuka ibiremwamuntu mubisuka bumara bwo kuzabigira ibicibwa ubuziraherezo mwikomeza kwikoma kiliziya muyibuze ubwisanzure bwayo hunga shitani wowe soko y'ububi bwose wowe nyangabirama utifuza ko muntu yarokoka imukira kirisitu we wasanze atarangwaho na kimwe mu bikorwa byawe imukira Kiliziya Gatolika imwe rukumbi ntagatifu ikomoka ku ntumwa kirisitu yacunguje igitambo cy'amaraso ye ukuboko kw'imana ishobora byose ni gucubya bwose. igihe tuvuze izina rutinywa ritagatifu ryahaye zuhinde umushyitsi kandi uhunge izina rikangaranya amashyaka yose yo mu muriro naho ngoma, abanyabubasha n'abadominasiyo bakaryubahiriza bicishije bugufi izina abakerubimu n'abaserafimu basingize ubudahwema bavuga bati imana nyagasane umutegetsi w'ingabo nasingizwe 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 nyagasane itega amatwi amasengesho yanjye amaganya yanjye akugereho nimuhorane imana urayihorane nawe dusabe mana y'ijuru mana y'isi mwana y'abamalayika mwana y'abarikanzeri mwana y'abasokuruza mana y'abahanuzi mwana y'intumwa mwana y'abaguhowe mana y'abakwemera mana y'amasugi mana ufite ububasha bwo gutanga ubuzima nyuma y'urupfu ukanatanga iruhuko nyuma y'umunaniro kubera ko nta yindi mana atari wowe akaba nta nishobora kubaho kuko ari wowe wahanze ibintu byose ibiboneka n’ibitaboneka. Mana y'ubwami butagira iherezo turagusaba twicishije bugufi imbere y'uruhanga rwawe rubengerana ikuzo ngo dukize ububisha bwose bwa ruhombi uturinde imitego ibinyoma uburakari n'ubugome bwazo turagusaba nyagasano dutabaze ububasha bwawe unaturinde iteka tubigusabye ku bwa Yezu kirisite umwana wawe n'umwami wacu amina imitego yose ya shitani yiturinde nyagasani. kugira ngo kiliziya yawe igukorere mu mahoro no mu bwisanzure turagusabye twumve kugira ngo ukandagira abanzi ba kiliziya yawe bose turagusabye twumve marayika mbikayire mutagatifu tutabaremo mu ntambara turwana turinda ubugome n'imitego ya shitani, turagusaba twiyoroheje wenyagasa n'imana y'udutsindire kandi ku bw'ububasha bwe wowe mutware w'ingabo zo mu ijoro uruhe mu muriro shitani na ruhombi zose z'ijarajara ku isi zishaka koreka karoho z'abantu amina mutima wa Yezu mutagatifu rwose w'utubabarire mutima wa Yezu mutagatifu rwose utubabarire mutima heza umutagatifu rwose utubabarire ntangira nyagazani amaduro yacu tugutuye ibisengesho nyagasaniyezu kugira ngo ritubohore ribohore n'abacu ritubohore mu ngo y'ubukene bukabije eshatu niri gushaka kudutera kandi ikadutera n'umutwe wo kudashaka kubwakira ikanadutera ndetse kutabwihanganira kuko ariyo dutera irari ryo gushakisha maze irari ryinshi rigahura n'ubukene bigatuma twiroha mu byaha akira rero isengesho tuguturanye umutima uciye bugufi njyakiranyagazani amaturu yacu umuvandimwe mwiza akanya gakurikiyeho tugiye kuvuga rozari rozari ni isengesho rikomeye ni umunyururu ukomeye uboha shitanu tugiriro kwivuga uko dushobojwe kandi nizere yuko turi kumwe muri iyi noveni ushoboye arayikora yose ndavuga rozari utabishoboye arakora iyo ashoboye icy'ingenzi ni umutima wifatanya n'abandi yewe rero ndakora rozari yose kugira ngo isengesho ryacu rigere ku mana ryuzuye bikira mariya nyirimpuhwe wibuke ko ntawigeze kumva ko washoboje nyuma waje aguhungiyeho agutakambira ngo umurengera umusabire ni gituma nkwizera ndakugana nkuganyira umugariro ko nda umunyabyaha mubyeyi w’umukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira ubyumva ubyiteho amina bikira amare utarasama nk'icyaha uragita usabira twese abaguhungiyeho umwami kazi wa kibeho udusabire ku izina ry'imana data na mwana na romu mutagatifu amina